Ya kuse urakomeye ndakomeye. eh ugeze mu kigero cy'ubwaki umwari suzi icyo bisobanura Oya. utekereza ko byaba bisobanuye iki Hausu ari mukobwa mwiza w'imico myiza. umukobwa mwiza w'imico myiza umukobwa mwiza w'imico myiza ubwo se bimeze ute ra Nuhuzira ku mpinduranyo z'ababyeyi. Hari impanuro ababyeyi bajya baha abakobwa zimwe muri izo mpanuro se zaba ari izihe Kwitwara neza, kwirinda ibishuko. hari ibishuko bijya biba ku bakobwa ibihe Kubashuka ku mibonano mpuzabitsina batateguye gutwara inda z'imburagihe. Ni ukuvuga ngo urasobanura yuko abakobwa bashobora gushukwa bagakoreshwa imibonano mpuzabitsina batateguye. Bijya bibaho se ko umukobwa ategura imibonano mpuzabitsina? Baragenda babigambiriye ari no gukora mu buryo bw'umukobwa. Nuvuga ngo imibonano mpuzabitsina temerewe niyo yakoreshejwe atabiteguye gusa. Oya? Byose ntabwo babyemerewe kuko igihe ntabwo tuba tutaragerageza. Igihe cye ni ikihe? Gerageza kuvuga cyane tuganire. Igihe cye ni ahandi. Bamurambagije agasabwa agakwa agashyingirwa Agakobwa kuko ntabwo agakobwa ari uko agashyingirwa akabungwa. akajya kubaka urugo rwe. Urakoze cyane. Hanyuma se ubundi igihombo kiri ku mukobwa wakoze imibonano mpuzabitsina atarashaka ubwo kiraharira? Hari icyo ahomba? Ahubwo ubuzima bwose bushobora kwangirikira. Ushobora kurwara n'iyo ndwara y'umutaka mwihakana bikaba ugatangira gushaka ubuzima bwa wenyine kandi n'imyaka wo gushaka ubuzima ntayo afite. None se uwamuteye iyo ndaramutse atamwihakanye ubwo bikuyeho ko nta ngaruka ahura nazo? Ingaruka uhura nazo kuko aba ari ikibazo giteye atagitegura atakizeho kuko azagitwara. Uko azacyitwaramo. Ese biheshishemo ababyeyi? Oya. Ese byukusenge ubundi umukobwa agomba kugumana ubusugi? Yego. Umukobwa agomba kugumana isugi? Yego. None iyo atakaje ubusugi bwe atarashaka? Ababaye bataye agaciro. Aba yataye agaciro. Urakoze cyane. Byukusenge uratuganirira utubwira yuko umukobwa igihe akoze imibonano mpuzabitsina atarashaka, icyo gihe atari yaba umugore atarashyingirwa ngo ababyeyi be bambare umugore bamuherekeze, icyo gihe nyine ntaba yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina. Yayikoze ukavuga uti aba yabaye yataye agaciro. Reka twepfa kuba yataye agaciro, ariko dukoreshe ijambo ndarivuga ngo ntabwo ari iby'i Rwanda. Ntabwo ari iby'i Rwanda. Kuba umukobwa yatakaza ubusugi bwe ntabwo ari iby'i Rwanda. Ntabwo ari iby'i Rwanda kuba umukobwa yakwambara ubusa imbere y'umugabo batashakanye. Ntabwo ari iby'i Rwanda. Imana y'i Rwanda ntibikunda, ariko kandi nta nubwo ari iby'i Rwanda. Hanyuma rero ya wigeze kutubwira uti hari ibishuko abakobwa bahura nabyo. Watubwira uburyo nk'umusore ashobora gutereta umukobwa akaba yamugusha muri ibyo bishuko? Igishuko cya mbere umusore agutenda akakubwira ngo icy'ingenzi ni uko uzaza kunsura muri geto yanjye. Icy'ingenzi ni uko uzaza kunsura muri geto yanjye. Rero murabyumvikana, waba uzajyayo ugiyeyo n'igishuko aguhaye kuko ushobora kujyayo na gahato warankunda nanjye ndamukunda. Ugiye muri geto ntabwo ari iwabo ngo urayisanze usanze umuryango ntabwo yigenga ikintu cyose yawukora nta kintu wavuga kuko uba wamwishyuye. Uba wamwishyuriye. Urakoze cyane. None umukobwa bivuge ko yemerewe gusura umusore cyangwa atabyemerewe? Ntabwo wavuga atabyemerewe wamusura nk'umuvandimwe ukamenya n'aho aherereye ariko ntabwo bivuze ko nguhoreyo mugende kumushyira no muri iyo geto kugira ngo umushyira muri iyo geto wamubwira ngo
umwenda ufite tugende wabo iwabo kwa se na nyine ubwo sakubwiye kwa kujyana iwabo hanyuma noneho nta kujyana iwabo akakujyana ba ukabona mugwe ni kuwundi musore akujyanye kandi yari yakubwiye ati mujyanye wacu oya agomba kwizera ukamubwira ati mbere yuko tugenda agomba kumuha byibaye tukavuga aguhaye abandi bantu batari ababyeyi nyine birumvikana ugomba gushyika iyo ugiye kwitemera ukamubwira ngo ariko ntabwo ari bikumvikane nimba amahita amanya utayashaka wanyuka kwisubira mu rugo atakuretse atakuretse ugomba nyine nawe kwizera nk'umuntu mukuru wanira kwa wako kukajina kuko nabwa yawe yakuziritse urakoze cyane none beyata ubuzima bw'umukobwa ese ninde ufite urufunguzo rwako n'umukobwa n'ufite urufunguzo rwako ni mubwe bwite ni ukuvuga ngo niba ushobora gufata icyemezo akavuga ati njyewe nziga njyewe nzaba umuntu ukomeye njyewe nzavamo umuntu ukomeye akirinda ibishuko byose cyangwa se akirinda ibyamukurura kuko nta muntu uzagufasha gufata icyemezo umubyeyi se ntiyagufasha umubyeyi ashobora kukubwira ngo nyura muri izi nzu utazishaka icyemezo cyawafashe ni kimwe ntabwo wagihindura urumva se umuntu ugukunda umusore ugukunda ntabwo yagufasha gufata icyemezo byabitewe n'aho ushyitse wagufata gufata icyemezo nanone uvuga ngo agiye gusaba kwe mu bantu ariko wagukunda gufata icyemezo ubuzima burahinduka akaguhinduka akagenda akaguhinduka akagenda ugasigara wenyine hanyuma ese urukundo ruvuga bw'ikireya urukundo rubaho urukundo rubaho ariko muri iki gihe nta rukundo ruriho nta rukundo urukundo ruriho ngwino umpereze ibyo nshaka ubundi ugende birangiriraho ngwino umpereze ibyo nshaka ubundi ugende birangiriraho nirwo rukundo rusigaye ruhari none se kugenda ukabitanga byaba bitwaye iki oya none se nugenda ugiye ku mutsura wa mbere mwakundanye mu kwezi kwa mbere ugiye uramusuye muraryamanye ibyo ashaka arabibona arabibonye araza kubwira ntari kukivugana ujyana ku bandi ngo wasanga atayagiye wenyine n'uwa kabiri umwaka uzajya gushira utabaye akabarore ubaye akabarore ibyo bigira n'ingaruka iyo umaze kubaka urugo kuko n'uwo mwashakanye ashobora kutakwizera agatekereza yuko n'ubundi wajyaga uva kumusura ukajya no gusura abandi none si cyaba cyiza cyaba ikihe ni uko umukobwa azarinda ajya gushaka atarigeze aryamana n'umugabo we cyaba cyiza ni icyo kuko nabo abashaka n'iki gihe hanjye bagenda baryamanye bakajyana n'inzoga ariko ibibazo bikaba byinshi bamaze kubyara nk'ibihe ibibazo bikaba byinshi bamaze kubyara kandi yaragiye afite iyo nda kandi ari we wayimuteye ariko n'ibibazo ntibibure ni nk'ibihe ikibazo cya mbere ni uko umugabo ashobora kuvuga ngo twararyamanye akaba yarabaze itariki atari yo hanyuma bakubwira ngo ubyare itariki atari yo ati none iyi nda ntabwo ari iyanjye ntabwo ari iyanjye kandi ntabwo ari we urema ntabwo ari we ufata icyemezo cyo gushyira umwana mu nda imana yamushyize mu ndizi n'igihe yamukubyarije noneho rero akakwihakana icyo ni ikintu gikomeye cyane hanyuma ikindi ikindi nyine ushobora kubabarira turyamane warangiza ugasanga muraryamanye ariko nyine uragiye ubikoze rimwe ariko nyine ugahita ubigira akamenyero ukagira no kuri mugenzi we wundi gutyo gutyo yanshira imwe ikagukurura inshuro zirenga eshanu zirenga nyinshi aha urakoze cyane beyata bijya bibaho yuko abantu bizera abasore ndetse bakibwira ko kuko bazabashaka ese umuntu ashobora kujya gushaka uwamubwiye uwamusezeranije ko bazabana ari umwe uba waramaze kugenda ubibeshywa na benshi kuko guhera ku myaka 15 uwo ukubwira ati ndagukunda ahita akubwira ngo icyangombwa ni uko tuzabana ariko iyo bibaye ngombwa ko icyo agusabye cy'ingenzi cya mbere utakimuhaye ndakubwira ngo duparikiraho wanakimuha ko icyo yagusabaga iyo ukimuhaye nabwo yakigezeho kabiri kangahe kuko ati wowe ntabwo ari njyewe wenyine
ntabwo ari jyewe jyenyine byakwahagarika ibyiza twahagarika noneho ukajyana amarira n'agahinda ukicuza impamvu wabikoze kandi utasubira inyuma ngo ubigarure ngo ubigarure urakoze cyane ese biyata mwebwe byukusenge nk'uko mwabyumvise mwumvise uburyo aganira ndetse ajya inama n'umwari aracyafite gutekereza ndetse amahitamo nayo byukusenge wahisemo ko ubuzima bwawe buzagenda gute watubwira uyu munsi icyemezo cyawe nahisemo wenda muri make nzakunda sibyo n'umunda nzabwira nk'ugukunda ariko ntabwo nzamukunda ijana ku ijana yego kuko sinavuga ko nakunzwe nakunzwe murabingaragariza ariko nagiye nshyanga urukundo rwose bagiye bankunda rushingiye ku kintu kimwe ari cyo uzaza tukaryama icyo kintu rwari rushingiye rero iki nagiye ingamba nagiye mfata ni ukukubwira ngo ntabwo bishoboka agahita ndakarira yakabwa bwacyamamagara akanyuka inabi ngahita nsura nimero ye ngakomeza ubuzima bwanjye nicyo cyemezo mfite mu buzima sinzigira mvuga ngo ngiye kwiyandereka kugira ngo umuntu ahunde ngiye kwiyandereka kugira ngo umuntu iki byari intangarugero na bene nyoko nka bene nyoko urakoze cyane aha ati nzaba intangarugero abene mama ni ukuvuga ngo sinzatatira igihango nagiriye ababyeyi banjye ndi kwibaza ese byukusenge umusore akubwiye ko ari mu guhonge akakugurira telefone nziza ya smart touch ukajya utacinga ukajya kuri whatsapp ntabwo wabyishimira oya mucyo wacu iwacu ntabwo duhabwa ko tutakoreye naharanira kubyikorera kugira ngo nzavuge ati iki nakibonye nakigezeho nakivunikiye wakivunikiye urakoze cyane hanyuma rero abadukurikiye buri wese atekereze birashoboka ko uri umwari nyamara mu bwari bwawe ukaba utekereza ko bariya ari abaturage cyangwa se ko bariya iwabo ngo baba baroga ngo ese yaba ari isugi ngo kuko iwabo baroga ntabwo ubusugi bugendera ku kuba iwanyu baroga cyangwa se bataroga ubusugi bugendera ku mwari wirinze akamenya kwihesha agaciro akiyubahisha akirinda akihagararaho bityo agategura ejo hazaza he imitego yose abandi bagiye bagwamo we agenda yisimbuka ntanayigwemo kubera yuko azi gufata ibyemezo birashoboka ko nawe wafata icyemezo uyu munsi ni igihe cyawe cyo kugira ngo ufate icyemezo wiyemeze ushikame ku mwanzuro wawe wo kwirinda no kuvuga oya kugira ngo uhitemo kuzamura ubuzima bwawe bugire aho buva n'aho bugera numara gutera imbere ukaba waragize imyaka y'ubukure ukamara kugira aho ugera hari n'ibyo wagezeho hari n'ibyo ushobora gufasha ababyeyi bawe hari iyo uzafata icyemezo ndetse ushobora no kwemerera uwo nguwo ukamubwira uti noneho twakubaka urugo tugasezerana tukajya kubana bya bindi wifuzaga igihe cyabyo kikagera reka mbashimire mwese ariko twongere tugaruke ku ijambo rikomeye rivuga ngo rinda ubusugi bwawe dutaramane cyane reka dutaramye ndaho ngaho ndaho shenge ndaramye cyangwa ino dutarame ngutaramire ngukorere mu nganzo uri uwanjye nkaba uwawe ngira nkugire mukundwa ni ibyahozeho shenge mbese mwari we mvuga iki ndeka iki ese mperehe ma harya maye ngo ni ibigezweho oya shenge si iby'i Rwanda oya mama ntibikabeho mu rwa Gasabo ibanga nyamwari ni iryo kwibikaho
Erega bitabaye ibyo wakwisama wasandaye. Reka dutarame. Nkuganirire nkubwire uko waryibitseho. Akaribikira umutware uzira ubugwari. Ubahiga ubutwari akamwambika ikamba, ikamba risumba ayandi. Erega maye. Ibyo byishimo ntawe utabyifuza, ntawe utabikunda mama. Erega maye, nabonye byeze, ubanza ari uburwayi atari ubuzima. Reka dutarame, reka dutarame. Iryo banga ryahize benshi ritabarukana intwari, urugamba ruhinanye. Nta rindi ni ubusugi bwawe, ubwo bwari bwiza, ubwo bwari butaba hose. Aho ubusanzwe ukaharinda ngo mama haticera, mwari we nta mwiza nk'uwaribitse akaribikira umutware, umutware uhiga abandi, maze bikamuviramo umugisha, akamwambika rya kamba. Iyo ntwari zihiga zose ikazarimwambika, maze benshi bakamurangamira. Sugiwe, rinda ubwari bwawe, maze uzatunga utunganirwe, ugabirwe na myugariro uzima umutima wawe. Mwari mwiza. Ngaho urabeho, ndagiye, narinje ngo dutarame, maze unezerwe.